Fui saindo! Animal de vidro! Olha a porra de sua vida! Animal de vidro, de vidro! Não! Ese wahanuye utumwe n'uwiteko ese wahanuye ari imana ivuze imana iravuze ngo ije gutanga ingororano bahanuzi mubeshe abana b'imana mugatanga amasezerano imana itavuze mukababwira kujya mu mahanga n'amamodoka yamwe bahanuzi mukorera indamwe imana iraranguruye ngo ije gutanga ingororano Zaburi nsha. Yesu Kristo turafiriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza aho muri hose turi mu gitondo rwose akazuba karimo karatangira gucana wa umugisha n'Imana wo kongera kubona ibihe byiza byo gusenga ngira ngo uyu muhanda rwose murawuherutse twa twagiye gusura abakozi b'Imana twagiye kumva icyo Imana iri kuvuga muri ino minsi n'ubundi rero twongeye kugira umugisha wo kongera kuba muri ibi bihe byo gusenga rero murabona ko ndi kumwe n'abakozi b'Imana ndi kumwe n'umugabo mwakunze cyane witwa Diogène Dejera Yes, I should not tell you. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go urakomeye banza ni umukozi w'Imana ntabwo nari munsi reka nawe twibwire ni umupasitiri nakoze cyane nanjye nitwa Yakaremye Viana yego ndi umugabo ushima Yesu yego urakubeshye se ko uri umupasitiri cyangwa niko Diogène rero ni inshuti yanjye ya kera cyane tumaze igihe tuziranye nizo nshingano nigeze kuzikoraho ariko hari muri iki gihugu nari ndi mu gihugu cya Uganda najyaga mutumira ubu naramutumiraga nabo bita ba mama Charirene narabatumiraga bakaza kunsura kuri uwo mudugudu nari imbere pasteur twagiranye rero ibihe byiza
mu biterane bimwe n'abadiyojene bari batarabibirangire hari kera iryo torero ryari rihe iryo torero bagitaga ICPC yari shumbwe n'umushumba bita Pastor Thomas nuburira cyahari umurimo w'Imana uracyakomeje yego nje mu Rwanda rero mba umukristo sengera muri Calvary Calvary kwa Potre Christophe Christophe mushumba wanje n'uko bajyavuga ngo once a soldier always a soldier ngo umuntu abaye mu pastor n'ubundi ngo ahora ari we kuki wahise uhinduka mu Kristo kandi ntekereza ko kuba umupasiteri nishingano uhabwa yego ariko twese turaba Kristo uvanga n'undi uracyari umupasiteri uzibye ko izo nshingano ntago nzifite yego bitewe n'ibibazo nahuye nabyo yego byo mu buzima yego yenda tuzabivugaho nitubona umwanya bituma inshingano ziba zidahari Imana ishimwe cyane amen Dioje turimo turazamuka tujya gushaka Imana yego ariko wahabonye ndi bari aha kurya urabaruzi eh abantu nta mikino bafite abantu rero shera abantu muri no minsi bari kuba kunga abantu aha kurira ara hantu yo mpagese ndumva meze nk'intare ndabizi ko intare itagira ubwo iyo ndi mu masengesho nkariya mba ndinzwe mba numva nta mwanzi wantera yego nange kukubwira nta abantu muri no minsi bari kuvuga yuko ngo abantu batagisenga abo bantu batabivuga yego baraguye oya kuko burya urumva umusirikare wacitse ngira ngo turaca hano ariko banza ari hano umusirikare utagifite imbunda yego wananiwe abazi ko nabandi bananiwe yego abanyamasengesho barahari ahubwo abari birangirire ntibagisenga yego ubu Imana yahagurukije abandi banyamasengesho yego bashyashya yego urabona nka bari aba batuzani ukabatwereka ari batugiye kureba yego bara n'abahanuzi bashya tutazi yego kandi bari mu mwuka w'Imana yego baravuga ibintu bigakubitana biryoshye ariko se ndavuga ngo uyu muntu ari mu mwuka w'Imana ngo uyu birebye urabibona nyine ngo hari ukuntu umwuka wawe uhita ukurana n'uwabo ku buryo nyine uvuga uti aba bantu barimo neza cyangwa batanarimo ukavuga ati ntago barimo Brezileke icyo kisubizo icyo kibazo nkisubize hari umuntu w'inshuti yanjye ari muri Amerika yari muri Amerika yababonye kuri kamera gusa ababonye kuri kamera nawe ni umukristo afite umwuka wera w'Imana birakururana yego birakururana aravuga ati aba bantu ndavumvise ndababonye bari mu mwuka wera w'Imana ari kubireba kuri kamera kuri kamera gusa ari no mu kazi yari ari no mu kazi ariko yumva umwuka wera w'Imana barimo nuburi muri we birakururanye birahuye aravuga ati aba bantu barimo Imana yarazi ko mfite icyifuzo cyo gusenga mfite ibintu ushaka gusengera bikomeye cyane aravuga ati aba bantu uzabashake uzajyeyo bashake musengane mufatanye gusengera bya bintu urumva rero abantu bari mu mwuka w'Imana iyo bahuye n'abari mu mwuka w'Imana kuko umwuka w'Imana ari umwe baramenyana rero Prezida hari ikintu yambwije inyuma ya kamera ntago nakimwemereye kubera ko navuze nti tugiye kureba abahanuzi arambwira toya tugiye kureba Imana ariko Imana ntabwo tuzayibonera mu biti ntabwo turayibonera muri bariya bantu kuko muri bariya bantu barimo ariko se nawe kuri umuhanuzi ni iki gituma ujya gushaka undi muhanuzi ni ukuvuga ngo rero urumva buri muhanuzi wese agira ubutumwa yego ubwanjye rero buba buri mu bandi yego bariya nibo bafite ubwanjye nanjye nkagira ubwabo kandi noneho iyo uhanuriwe n'umuntu mutaziranye nka gutya yego urongera ukasubizwa mu ibyiringiro akavuga ati Imana nanjye Imana iranze ariko se ko abantu hari abantu nabonye muri comment bavuga bati ngewe abahanuzi nabavuyeho ati nabo ngaho baraje baraje baducucure batwibe batumare ati nta muhanuzi nkizera urumva ibyo bintu mutemo mugenda mutakaza mutuma mutukije izina ry'Imana nkambwe abahanuzi izina ry'Imana twararitukishije ariko nubundi niko hahandi kubera yuko nubundi kaburimbo yamaze abantu ariko abantu na n'uyu munsi baracyajya muri kaburimbo
Haga abantu bashobora gucika muri kaburimbo ngo umara abantu cyangwa ngo indege ngo yahanutse ngo situzayijyamo niho hahandi urumva tuzakomeza ariko tuzajya tubamenyera ku mbuto bizabo ubu niko n'ubwo yahukabona byarivanze umureka ariko nanone ukumva ubutumwa bwe kuko ashobora kuba yaranavangiye ubutumwa bwe wakwanga kubwumva ugasanga bugukozeho ubundi hari akantu babeshyeye padiri ngo mwumve ibyo mvuga ariko ntimurebe ibyo nkora ni ukumubeshyera ubu muri iyi minsi tugeze ku gihe ki kumva ibyo abantu bavuga ibyo bakora tukabyirengagiza niko rwego ubu tugezemo shadeje kabisa umpaye akantu amen Hallelujah. Amen. Kuvuga ngo rero hari imbaraga z'Imana zituriho. Yego. Urumva ubu ngubu tugiye gusenga hari igicu kidukingirije. Ariko iki gicu kubwiye cyembwiye. Iki gicu nicyo cyakingirije Mose Aroni bose babarimo bari mu iteraniro. Ariko ngo Yosuwa na Kalebu. Yego. Bantu ngo babarakariye bagiye kubatera amabuye igicu kirabakingiriza igicu cyakingirije Mariya akabyara ari wa mwuka wera urumva ubu natwe turakingira abarimo basenga abahanuzi banyabo barakingirijwe abakristo b'ukuri barakingirijwe ariko ngo Yosuwa na Kalebu baravuze ngo bariya batari mu ruhande rw'Imana nta kibakingiye ubu ngubu tugiye gufata urukingo nta kindi ni urukingo ubu ngubu ni ugufata urukingo ariko perezida ubu ngubu ntabwo ubonye urukingo koko ndarubonye muri iyi minsi ndarubonye pe mwaramutse umeze mute urukingo rwose ntekereza ko abantu bagiye batari bafite imyambaro bari gusenga barayibonye abatararyaga bararya urwo ni urukingo abari babashonje bararya bambaye ubusa barambaye abari barwaye barakize kandi manze menyesha abantu izi ndwara abantu bari kurwara hari indwara z'abadayimoni gusengera muri hariya amazi urabazanye imyenda nayizanye dore iki gikapu naje niteguye ushaka bise gusenga reka urumva rero nta kindi twakuye imbere y'Imana ubugingo buhoraho n'urukingo hahandi umuntu akurwanya kandi ibyo akurwanyiriza bihari hahandi Dawidi bamujyana ku mwami bati niwe wishe Goliyati umwuka w'Imana akamuzaho agasara urujya ni urukingo urukingo rero turarugendana urukingo iyo ariko iyo turetse gusenga yego naho utangira kurwara ibihaha mama Joshu emwe komera nahageze yego ariko urabona yuko baba no mu nzu nziza ukurikije igice cyaho cyane biragaragara ko uyu muntu nawe afite urukingo afite urukingo imana yaramukingirije iryo jambo ry'urukingo n'umwe wamukisha mu ijisho utuye mu aka karere uva no muri iyi n'amatara arimo kera rero igihugu kitari cyatera imbere bajyaga bahanura ngo tubonye ngo ushaka ngo kandi ngo ukanda no kugana ubwo buhanuzi urabwiruka ariko mwakabyara mu buhanuzi ndi kumwe nawe muracyabwumva kereka abantu begereye imana ubu hariho abatekinisiye abantu babaye abatekinisiye buriya kintu kisigaye kinantangaza cyane umuntu kubera kwitwa umuhanuzi asigaye afata n'uruhimbi rwose akajya ku ruhimbi agahana imana itanga umutima buri munsi agahora hanura urumva kandi wenda imana hano ubutumwa yamuhaye ariko kubera ko azi ko ari kuri kamera kubera ko azi ari imbere y'isi yose nsanga nyine byarivanze
kandi abarukuba hari abadasenga iyo babonye abantu nkabo ngabo bahita biruka kandi batazi ko wenda ibintu byanivanze yatashye Hallelujah.
uri imana ifite imbaraga uri imana ifite ubushobozi uri imana yavuze biraba uri imana yategetse birakomera uri imana yakubise hasi Goliyati gihangange gikomeye uri imana yo mu ijuru yafashe igihugu nk'u Rwanda kigira igihangange uri imana y'ubushobozi uri imana y'ubutware uri imana yabambye isi ibamba n'ijuru ntabayede n'abafundi ikoresheje ijambo imaze kubivuga ngo biraba kandi ngo nayo ngo ibone n'ibyiza uwiteka imana kuba turiho kuba tugihumeka nawe yubirebye ubona yuko ari byiza haleluya ubwo ari byiza rero umuntu urangije kumurema nawe ngo ubone n'ibyiza ariko ngo ubone arababaye ubone ntiyishimye urangije umumufasha umukwiye uwiteka muri ubu buzima muri iyi nzira tugenda dukwiriye umufasha udukwiriye uwo mufasha nta wundi ni mwuka w'imana iyo mwuka w'imana ari kumwe natwe natwe tuba imana tukagenda nk'imana tukavuga nk'imana tugakora nk'imana kuko turiho mwuka wera haleluya uri imana ya nyayo uri imana yihagije uri imana ikomeye uri imana ititwaza akabando uri imana idasaza haleluya ntabwo uri imana ivuga ngo byakunaniye ahubwo urabikora haleluya yesu nashimwe cyane haleluya imana yo mu ijuru rero itangiye kugenda inkora ku maso yesu haleluya Oh, God.
Guiteka binaru.
Zaburi. Onda mwihereje Amen.
Zaburi. Utwumvire muri uyu mwanya urakoze mana udufashe muri gahunda yose mbaraga zawe zituzenguruke kandi neza yawe Yesu abari icuganza urakoze turagushimiye kuri kumwe natwe ndagushimiye kuri kumwe natwe kandi ndagushimiye kuri kumwe natwe Yesu ndagushimiye kuri mu ruhande rwacu icyuhero n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen amen tuvuge ngo amen amen mana ihimbazwe cyane kandi mana ihabwe icyubahiro katushimira imana ko tugeze kuri uyu musozi imana ihimbazwe cyane Mani, shimwe, mani, shimwe, kumero, nicho, wite,
mateka imana ihimbazwe cyane kandi imana ihabwe icyubahiro ko tugeze muri umwanya mwiza w'amasengesho imana ihabwe icyubahiro cyane kandi imana ihimbazwe turashimira imana ko imana yaturinze ikabana natwe tukaba tugiye kumwuka bazima ikabana umu ngubu itwemere kuboneka muri uyu mwanya kandi imana iri kumwe natwe imana ihimbazwe cyane kandi imana ihabwe icyubahiro kandi imana ihabwe icyubahiro cyane nuko rero reka dukomeze n'amasengesho yacu imana itugire neza cyane ndumva yenda twakwibwirana biradufasha yego byaba byiza cyane twibwiranye y'abantu babanye hanyuma baribwirana ndumva byaba byiza cyane imana ihimbazwe nitwa Hategekimana Floribert n'umugabo ndubatse mfite umudamu nkorera umurimo w'imana ku itorero ryo mu Gasiza ADP niho nkorera umurimo w'imana ku itorero ryo mu Gasiza ADP imana ihabwe icyubahiro cyane kandi imana ihimbaze reka dukomeze n'abandi batwibwire gutyo imana itugire neza cyane haleluya haleluya amen Haleluya. Amen. Imani simi. Nanje ni twamuka mu Tesa Angelique. Ndu mu mama wabana barindwi. Kitu mutware umwe. Ye birenze cyo rero Imani ihari umugisha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nanje ni twa naganzwa Brazil mba ikigali. Nishimiye kwana namwe Imani duhana umugisha. Amen. Hallelujah. Amen. Nanje nitwa Tuyishimire Diyojeni. Nanje nkaba nishimiye gusengana namwe. Nkaba nanje navuye iyo ngiyo za Bugesera yanyu. Amen. Hallelujah. Amen. Nanje nitwa Yakaremye Viana navuye i Kigali. Nifuje gusengana namwe Imana duhana umugisha. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kandi turabakunda. Amen. Imana ihimbazwe cyane ko tuje kuri uyu musozi. Amen. Tuje gusenga Imana. Aha ni hahandi Yesu yavuze ngo nituze tumushakane umwete ngo tuzamubona. Aha hantu ni ahantu heza cyane. Ni ahantu duhamagarira Imana. Imana ikumva gusenga kwacu. Namwe ndagira ngo mbabwire ngo namwe ubwo mwaje guhamagara Imana Imana irabumva kandi irabagirira neza Imana ihimbazwe cyane kuko iyi Imana dusenga ni Imana ifite imbaraga ni Imana ifite ubutware ni Imana ifite ubushobozi Imana ni Imana yera ni Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi ni Imana itabara ibintu bikagaragara ni Imana irengere tuvuge ngo haleluya haleluya ni Imana itabara ibintu bigacamo Imana ishimwe ko Imana yumva amasengesho. Imana yumva amasengesho. Iyo turi gusenga amasengesho yacu agera ku Mana, Imana ikururuka, ikurukana imbaraga ikaza gukora ibintu bikomeye cyane. Imana irukana imbaraga ikaza gukora ibintu bidasanzwe. Aha, topele si contudeme, hala si el a, la si el bon estar. Imana ihimbazwe cyane. Umuririmbyi yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane, aravuga ngo atambuka n'inyenyeri. Aravuga ngo umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakora mangurugi ushaka kureba iki Imana Imana ihabwe icyubahiro cyane kandi Imana ihimbazwe kandi Imana ishyirwe hejuru cyane muri uyu mwanya Imana ihimbazwe kandi Imana itugirire neza kandi Imana yamamare cyane Imana ihimbazwe ijambo ryaramwe ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo imondo zikagira gute zikavuga ari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo imondo zikagira gute zikavuga muri njye ravuga ngo dufite Imana itabara bayo yo dusenga igira gute irakora Imana ihimbazwe Imana yo dusenze igira gute irakumva
Imana ihimbazwe cyane. Natwe Imana iratwumvira. Natwe Imana irimo kutwumvira. Iyo dusengera twumva. Imana ihimbazwe cyane. Kandi Imana ishyigwe hejuru. Murinde arakomeza n'abango. Ndetse n'umwana mutuzi gusenga Imana. Abango ntabwo asagira ngo. Ngasahuga azafasha no kugira gutekereza no gusenga. Imana ihimbazwe cyane ko Uwiteka Imana ngira ingabo. Tuzafashwa n'amasengesho. Dufashwa no gusenga. Ngatangarize ko umuntu udasenga azasengera. Ariko umuntu ushakana Imana umwete. Ngongo azayibona tuvuge ngo amen. Imana ihimbazwe cyane kandi Imana ikigwe hejuru. Kandi Imana ihimbazwe. Imana ihimbazwe cyane. Ndashimira Imana ko Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Imana ihimbazwe cyane. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Amen. Tuvuge ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ihimbazwe cyane kandi Imana ishimwe ko itwemereye kuboneka muri uyu mwanya mwiza w'amasengesho. Amasengesho umurimbyi yaravuze ngo amasengesho ajya dukura mu mpagarara. Amasengesho ajya dukura mu mpagarara tuvuge ngo amen. Amen. Umuntu usenga Imana ntabwo azakogwa n'isoni. Umuntu udasenga wazakogwa n'isoni. Ariko umuntu usenga Imana ntabwo azakogwa n'isoni. Tuvuge ngo amen. Usenga Imana ntabwo azakugwa n'isoni. Abantu badasenga b'isoni zizabakora. Ariko umuntu usenga Imana akegera Imana, ndagira ngo mbabwire ngo namwe ntabwo muzakugwa n'iki n'isoni. Ntabwo isoni zizadukora kubera ko turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu. Imana ihimbazwe cyane. Imana ishyigwe hejuru kandi Imana ihimbazwe. Kandi Imana ihimbazwe cyane. Nasomye ijambo muri Yesaya ibice 50 ku murongo waho wa 7. Harimo ngo kuko umwami Imana izagira gute izaga. Harimo ngo nicyo gituma namwe haleluya, haleluya. Nuko ngo nicyo gituma nkomera mu maso hanjye akamera nk'urutare. Ariko ngo nziko nazakogwa n'isoni. Kuko umuntu usindishiriza ari hehe? Ari hafi. Imana ihimbazwe cyane. Turi kumwe n'Uwiteka udusindishiriza. Reka dusenge Imana. Dufate umwanya dusenge Imana. Nitumara gusenga Imana, hanyuma duhe umwanya umukozi w'Imana tuganize ijambo ry'Imana. Imana itugire neza cyane kandi Imana idufashe dukomeze n'amasengesho yacu. Reka Mutesi asenga Imana, hanyuma dukomeze twumve n'ijambo ry'Imana. Mana yacu turagutinye. Uri hano kuri uyu muri Imana ishobora byose. Atsinda cyatuze. Uri Imana ya hafi ndatukaba n'Imana ya kure. Haleluya. Ah, ratifone seze kwa. Turagushimiye kuko uri uwera. Tugushimiye kuko uri Imana itahinduka. Tugana nawe. Abana b'abantu barahinduka. Ariko wowe ntabwo duhinduka. Duhinduka. Twaje gusenga kubera ko uri Imana ikora ibintu. Haleluya. Rebo resima. Renove lo balasika. Haleluya. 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 Uri umurengezi wacu. Tugufite ntabwo bwifuza undi murengezi Yesu. Mana ihimbazwe cyane. Dufite ibihamya. Dufite ibihamya by'imirimo y'abakuru. Tugufitiye icyizere uri Imana. Yumva amasengesho. Haleluya, haleluya. Mwami kuri uyu musozi turimo kuguhamagara. Haleluya, haleluya. Uratabara, turabizi. Izina ryawe rihimbazwe cyane. Turi imbere yawe Yesu. Haleluya, haleluya. Mana ihimbazwe cyane. Tusenge umukozi wawe. Ugiye kuvuga ijambo ryawe. Reka ntabe ari we. Ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Reka narangurura. Maze navuga urangurure. Reka akanwa ke. Reka wongere kugacaginga. Kandi Uwiteka Imana. Imbaraga z'umwuka wera. Hane bonne chance. Reka zongere kumugota. Amen. Reka imbaraga zawe zimuzenguruke. Kandi Uwiteka Imana. Reka ijambo ryawe tugiye kumvira hano. Reka rigire aho ridukira. Kandi rigire n'aho ridukura. Reka uzigura amatwi yacu. Tubashe kumva icyo utubwira muri uyu mwanya. Urakoze Uwiteka. Ngo tuguhaye karibu. Tuguhaye ikaze. Ngwino uture mu mitima yacu. Kandi Uwiteka Imana biduhembure mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Urakoze turagushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Imana isimwe. Ibashize kungirira icyizere abana basha kuvuga ijambo ry'Imana. Ndashimira Imana ko ibi bintu ari ibintu by'imbaraga bikomeye cyane. Nta muntu wo muswe upfa kuvuga ibi bintu. Ariko ndashimira Imana ko Imana ari iduha ubwenge natwe. Kandi umunyabwenge wize amashuri menshi ibi bintu wapfa kubishobora. Imana itaguhaye ubwenge ngo uvuge ibi bintu by'Imana ntabwo byakunda. Ndababwiza ukuri bene data.
ariko dushimiye yera yaduhaye ubwenge kandi komeze duhe n'ubwenge buri muntu wese urahanga hamwifurije ubwenge kugira ngo twese tuyoborwe n'Imana muvuga muti amen amen hari korasi yariri kumfasha naryamye ninjoro numva ikorasi iraje ariko na naya masaha iracyari kuza Imani tugirire neza tugiye kuririmba iyo korasi namwe muramfasha mbega kugira ngo Imana itubwire ikintu yashatse ko twumva muri aya masaha mbega inkoni Imana yadutekeye iduhe kurya ngo duhage amen rabe umuntu ufite ijwi ryiza namfashe aririmbye andirimbire ngo utegereze neza uburyo twaye agakiza ubutabuhetse ngo umwana yaraheze te Itegereze neza uburyo twaye agakiza utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera Itegereze neza uburyo twaye agakiza utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera Haleluya Haleluya Amen. Amen. Ye njewe rero Imana uburyo yampamagaye byarantangaje. Nge imbere nziko ngiye kuvuga ibyiza. Ariko dushimira Imana yaduhaye umwuka wera. Amen. Umwuka wera ni utuyobora. Kuko nge nk'umuntu nakaririmbye ngo izadutabara, ese izaturenge. Ariko nagiye kumva numva yikorasi kuva mu bicuku bya nijoro kugeza kuri aya masaha. Iyi ndirimbo yakomeje kuza. Ni munyihanganire mbivugeho gatoya. Alawa amen. Amen. Haleluya. Amen. Muririmbye ravuze ngo niwitegereze neza. Ngo buryo twaye agakiza. Hatoye utabuhetse ingobyi. Umwana yaraheze kera. Haleluya bene data. Amen. Mbese twebwe mu ruhande rwacu. Turabona duhetse umwana. Ese nitwaba duhetse ingobyi. Umwana yaraheze kera. Imana idushobaze. Guheka umwana tudaheka ingobyi tukagenderaho tukagenda kuririmba duhetse ingobyi gusa tukajya duguhanura duhetse ingobyi gusa tukavuga ubutumwa duhetse ingobyi gusa muririmbye bivuze neza ngo tubanze tugire gu kwitegereze neza buri muntu mu ruhande rwe yitegereze neza tutaza kuba duhetse ingobyi uyu mwana yaraheze kera amen amen mani ishimwe Mufashe dusome ibyahishuwe 22 umurongo w'icumi iryo jambo Imana yampaye aranditse ngo kandi arababwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ntuyazigame ngo uyagire ubwiru kuko igihe kiri bugufi ukiranuka aguma akiranirwe ukiranirwa aguma akiranirwe uwanduye mu mutima agumye yandure umukiranutsi agumye akiranuke uwera agumye yezwe dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ndarupfa na omega uwa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo amen amen haleluya amen mani shimwe iri jambo niryo riri kumfasha muri iyi minsi ya none ngo kandi arababwira ko ayo magambo n'ubuhanuzi bw'iki gitabo nuyazigame imana yambwiye ngo ntukomeze kuzigama amagambo yayo kuko imana yagushizemo ibintu utagomba guceceka iyo magambo y'ubuhanuzi yagushizemo Nuyazigama abana b'Imana bazakira gute? Mana yambwiye ngo uhaguruke ukore kugira ngo abana b'Imana babashe gukira. Niyo mpamvu Imana yamayira ijambo ngo yamagambo. Dore kandi arababwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo nuyazigame ngo uyagire ubwiru kuko igihe kiri bugufi ukiranirwa agume akiranirwe uwanduye mu mutima agume yandure umukiranutsi agume akiranuke uwera gumye yewe haleluya amen ujye bivuga wigendere rata yego ujye bivuga wigendere uwera gumye yezwe
nukiranirwa komeza kiranirwa kubera ko iyi minsi abantu nago bagishaka kumva ibi bintu birasharira buri muntu wese abashaka kumva ibijyanye n'irarirwe nimba sambana ubu nubibona ubirengaho mugati umwana wanjye imana ikugire neza iguhaye imodoka imana ikugire neza ikujyanye hanze hoya nago ariko bimeze abantu basubiza ubwenge ku gihe bakorera imana bayituye imana iratubwiye ngo ukiranirwa nakomeza akiranirwa igihe cy'imana kirageze cyo gukorana n'abantu bashaka gukorana n'imana imana yaravuze abantu banze kumvira imana ariko igihe kirageze nanone cyo kugira ngo ukiranuka akomeze agira akiranuka ibituma dukiranirwa byo birahari hano hanze ibintu bituma dukiranirwa birahari ubu ntabwo nabura umuntu waza ku ruhande rwanjye akambwira ati mama Joshua ndi kubona bitameze neza se waje nkakwinjiza mu modoka ntabwo ndi mubi ku buryo umugabo yantereta ngo byemere ntabwo ndi mubi ariko ibyo byose umuntu arabyirengagiza akagomeza muri uyu murongo w'uwiteka kuko twaje kumenya ko iyi nzira ifite amategeko inzira ifite nyirayo niyo mpamvu tugomba kugendera mu murongo neza rero niyo gahunda ukiranirwa akomeza akiranirwe mbega n'uwezwa akomezwe yezwe kuko umugeni ariko imana iri kweza umugeni niyo mpamvu iri kuvuga ngo ni mwezwe aleluya gahunda ni ukugira gute ni ugukiranuka no kwezwa ngo uwanduye mu mutima agume yandure umukiranutsi agumye akiranuka uwera agumye yezwe ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze aleluya imana iratubwiye ngo dore iraje vuba kandi ni ukuri ntabwo utinze nubwo abantu bari kugira ngo hari abantu baririmba ngo bizarangira ngo niko byahoze ngo niko byahoze bizarangira imana iravuze ngo iraza vuba ngo izanye ingororano ngo kugira ngo igororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze nimba ugambanira mwene so ukabeshera mwene nyoko ibyo bintu yarakubonye urabikora ikakwihorera ukibwira ko ihwanye nawe rwose imana ikavuga neza ngo nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe ibyo byose uko bikurikirana haleluya imana irahana dore naza vuba vuba y'imana ni muyizi najya amasaha yahitiza imana izanye ingororano ku muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze nimba warasambanye ukaba waranze kwihana imana izanye ingororano nimba wararaze ukaba waranze kwihana uri na mu nzu y'imana ntimutinde no kuroga muri mu nzu y'imana haya na wa meto senya na kwa nabi haleluya imana ije kwa na bofanebo ije na bofanele ije gutanga ingororano y'ibyo wakoze dore ko na wa bofa haya na wa bifo mutagitinya no gukuramo amada muri mu nzu y'imana imana izanye ingororano nyiranzihane ejo we imana izanye ingororano yewe nyiranzihane ejo imana ije kuguha ingororano wakoreye hereza buri muntu wese azahembwa buri muntu uri muri uru rugendo azahembwa ntimugire ngo nta n'umwe utazahembwa buri muntu wese uko akora azahembwa mutagira ngo ntimuzahembwe imana ishimwe ariko imana iratubwiye ngo ukiranuka akomeze akiranuke ijambo ry'imana ryarambwiye ngo ukiranuka niwe mukiranutsira ukiranuka nakomeze akiranuke wirebere kuri mwene so wirebera kuri wa wundi ujye ugusitaza wa wundi wahagaze mu muryango kugira ngo abantu batinjira uwo wimureberaho weho kiranuka kuko niko bibiliya ivuga ukomeze ukiranuke kandi aleluya no muri ba bagabo ukiranuke rero no muri ya magambo ukiranuke rero mbega bya bindi byose
wahabi nyuremo neza ukirano kuko niko bibiri yivuze haleluya amen amen kiranuka kuko ingororano zo ziraje ingororano zo zitinze utanga ingororano ari hafi ari mu nzira rafu yawa amen mani tanga ingororano irahari mutagira ngo mukorere ubusa ntabwo muhamba imbwa n'abahamba imbwa basigaye babaha ibihumbi icumi ntabwo mukorere ubusa bari yonkeje mani shimwe mwebweho aha mwebweho mwageze hano rafu reka mbabwire ijambo ryiza ry'uwiteka nimukomeze mugire muti dukiranuke mukomeze mukiranuke haleluya kuko ukiranuka niwo mukiranuka mani shimwe harimo abantu bari kugendera muri inzira bazi ko bagikiranuka kandi umwana yaraheze kera bikoreye ingobyi bagendera muri kirabaye ngo tuzataha nibyo yeee muzataha he kiranuka niwe mukiranutsi niko imana yambwiye kiranuka niwe mukiranutsi mukiranuke ku gato no ku kanini imana iraje vuba ije gutanga ingororano kugira ngo igororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze se bene data wakwisuzuma wasanga ingororano bimeze bite wasanga mu buzima busanzwe bimeze bite mani irakubwira ngo ongera wisuzume urebe mu mirimo yawe ese wasuye mwene se arwaye ese ko yaguhaye amafaranga uyakoresha ute ese nuri kuyajyana mu bapfumu ese nuri kuyakoresha ibyangwa n'amaso y'imana ese ibyo yaguhaye uri kubikoresha ute nindi imana yaguhaye uri kubikoresha ute mana yakubwiye ubutunzi iremera irabuguha none dore umaze kwibagirwa mukoraje aze gutanga ingororano kugira ngo agororere buri muntu wese ibikwiriye ibyo yakoze kandi aze vuba ntabwo atinze tatoke tando ubwo butunzi ufite uri kubikoresha ute mana yarambwiye ngo abantu bamaze kuyoba bari mu nzu yayo barategereje none babonye itinze ariko imana irambwiye ngo dore iraje vuba ngo kandi izanye ingororano nubwo ubonye bitinze umukwe atinze kuza urupfu rwo ntabwo rutinze bene data urupfu ntabwo rutinze wakwisuzuma wareba mu mirimo yawe wakwisuzuma wareba ko kagamba ubamo wakwisuzuma wabona ibyangwa n'amaso y'imana wirirwamo wakwisuzuma wakongera ugasubira mu mwanya neza kuko imana ije gutanga ingororano zihwanye n'imirimo uri gukora aha nimba waravuze imana neza ije kuguha ingororano rafa nimba waravugiye utayibeshyera ije gutanga ingororano ariko nabwo nimba warayibeshyeye nabwo ingororano zirahari yemwe bahanuzi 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 imana iraranguruye ngo ije gutanga ingororano ese wahanuye utumwe n'uwiteka ese wahanuye ari imana ivuze imana iravuze ngo ije gutanga ingororano bahanuzi mubeshe abana b'imana mugatanga amasezerano imana itavuze mukababwira kujya mu mahanga n'amamodoka yemwe bahanuzi mukorere indamwe imana iraranguruye ngo ije gutanga ingororano nene benesiko tuyena nawe intego igihe mwaririye inazanyuze izuzura ryari imana irambwiye ngo ingororano zanyu zirangiriye muri iyi si sanana wana bona dore hari abantu bavuye mu nzu y'imana kubera abahanuzi abantu bamaze kuva mu byizerwa kubera ko bimitse abahanuzi ku buzima bwabo yemwe abahanuzi yemwe abahanuzi mwe imana iraranguruye ngo halala bene bo ati nimusigeho
nimusigeho yarabatumye nago yabatumye ibiryo yarabatumye nago yabatumye guteka umutwe nabahanabo hasala wimbifo ati ko ari imana yabibahaye hasa wimimitelebo hasa pifo yalabi amen hasalebo ati se ko mwabihera ubuntu mwebwe kuki muri gushaka ikiguzi imana iza gutanga igororano kugira ngo igororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze ati kandi iraje vuba uwaba amaso yamenye ubwenge akiyarura kuko umukoraje aza gutanga ingororano umukoraje aje gutanga ingororano yamwe abahanuzi mwabese wanabi amena halala wataminebo mukavuga ngo imana iravuze itaravuze nimwongere muca bugufi mwihane kuko imana iraje ntabwo iraceceka ku buzima bwanyu hazabifo nimwihane umujinya w'imana urabasumiriye halala wanabo niyo mpamvu nabakabifo iri jambo rinze halala wibifo dore umuvumu bariho kubera ko mufite ibyo mutunze mwahawe n'abantu kandi mwarabapfunyikiye mwarababeshe babaha ibyo mutunze mani irambwira ngo dore iraza vuba izanye ingororano kugira ngo ibagororere ibikwiranye n'ibyo mwakoze nimba warayivuze neza ize kuguhemba wayivugiye urwaye wayivugiye ushonje wayivugiye udafite icyo kwambara imana ije gutanga ingororano wayivugiye udafite epfo no haruguru imana ije kuguha ingororano imana ishimwe haleluya amen kotere ndaza vuba nzanye ingororano muntu wese ungororere buri muntu wese ibikwiriye ngo ndarufa na omega uwa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo amen amen haleluya amen imana ishimwe iratubwiye ngo narufa ngo kandi ni omega imana niyo tangiriro ikaba n'iherezo ryacu haleluya amen umuririmbyi yararirimbye ngo abiringi abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni wowe ntuduhemuka kandi ntukoze isoni yehaga ikuzo mana yacu kukurari ikwiriye wowe ntuduhemuka kandi ntukoze isoni haga ikuzo mana yacu kukurari ikwiriye haleluya amen abantu biringiye abantu bo n'abashuhuje isoni zirabakoze yesu we kubera ko biringiye iki imana ishimwe ariko imana iratubwiye ngo rero hasa ntabwo igira ite ntigihemuka mana yambwiye ngo hari abantu baguhemukiye kandi wari wiringiye nawe ubwawe warabiringiye baraguhemukira aribo wari utezeho ubufasha n'ubuzima buhari barangije bagukoze isonisha yanyayanabo amen mani irambwiye ngo ariko yo kubera ko ariyo wishingikirije mani ishimwe irambwiye ngo ntabwo izagukoza isoni amina ngo kubera ko atariyo igihemu haleluya duhemuka kandi ntukoze isoni haba ikuzo mana yacu kukurari ikwiriye ibyari kugukoza isoni byo byari byaje
sante yesu yesu we hayana wimifo imani ya tubwe ngo ni igihemuka igihemuka imana umuntu wayiringe ntago ikoze isoni ikoze isoni narabibonye shimwe amina nimugume ku mana rero iyi imana ni itara dukoze isoni isoni ziba zara dukoze rat yo turagushimiye yesu haleluya amen mana ntagukoze isoni No, Man, shame, man, shame. What was the man? Amen. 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 Ijambo jambo rya riri kumfasha. Amen. Imana iduhane umugisha. Amen. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu. Zina ryawe ni Adonai. Jehova Shama. Jehova Yire. Kumvishije wa Israeli. Ko uje kubakandura ngorano. Kugira ngo ugorere mwari mu ngambara. Ibikwiriye ibyo yakoze. Tutabura kuboneka. Turi imbere yawe duhinga. Ibyago no mu makuba. Kwambika imbaraga mama. Tubonye neza yawe. Kuri ibyiza mwami. Turi kubonye wakoze neza. Tubonye ukuboko kwawe. Nukora nabi nawe uje kumugororera. Tubonye ukora. Ariko tuba twifuza mwana. Kugira ngo Uwiteka Imana. Izina ryawe. Ugororere mwami. Kwambika imbaraga tugukorere. Mwami Imana turi ahantu muri amasengesho. Kugira ngo Uwiteka Imana. Wumve gusenga kwacu. Buri muntu wese umuha imbaraga. Aba bagabo baha imbaraga. Aba babyeyi baha imbaraga. Hallelujah!
Yeah.
abominable. Zaburi.
Amen. Amen. Nishimiye Uwiteka Imana yacu. Izina ryawe ni rihimbazwe cyane. Turagushimiye kuri Imana ifite imbaraga nyinshi. Kandi turagushimiye ko uvugana natwe iby'ubutwari. Turagushimiye ko uvugana natwe mwami ijambo rifite imbaraga. Izina ryawe ni rihimbazwe. Mukozi wa muri umugisha kandi ukomeze kumugirira neza. Ukomeze kumwambika imbaraga cyane. Ukomeze kumwagura Uwiteka Imana. Imbaraga z'Imana isumba byose. Ukomeze gukorana nawe. Turagushimiye kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu. Amen. Adusome ijambo ry'Imana nange riri ku mutima wanjye. Some ijambo ry'Imana nange riri ku mutima wanjye. Hanyuma dukomeze dusome muri Danieli, igitabo cy'umuhanuzi Danieli, igice cya mbere. Igitabo cy'umuhanuzi Danieli, igice cya mbere. Turasoma ku murongo w'umunani. Dusome. Yego. Aravuga ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yari yatumye Daniyeli atonaga umutware w'inkone agakundwa nawe. Amen. Imana iguhe umugisha cyane, Imana ihimbazwe. Somye, iri ni ijambo ry'Imana. Imana ihimbazwe cyane, ni ijambo. Ijambo ry'Imana ni ijambo rifite imbaraga, kuko iri jambo ni umutsima utera imbaraga. Turi muri aya masengesho, uyu mugabo witwa Danieli ngo yagambiriye mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya cyangwa se ibizira mu yandi magambo. Imana idufashe cyane, kandi Imana itugirire neza. Yagambiriye mu mutima we kutiyandurisha ibizira, kutiyanduza, kutiyandurisha. Kutiyanduza aragambira avuga ati ngewe Danieli ntabwo nsigera niyanduza. Imana idufashe cyane, kandi Imana itugirire neza. Imana iturengere cyane muri uyu mwanya. Ariko uri gusanga abantu muri iyi minsi bafite kwiyanduza. Abantu barimo kwiyanduza, abantu bari kwiyanduza, abantu bari kwiyanduza, barindi bari kwiyanduza, bahanuzi bariyanduje, ababwiriza butumwa harimo abiyanduje, mu bapastori harimo abiyanduje, mu bahanuzi harimo abiyanduje, mu bakirisito harimo abantu biyanduje. Ariko uyu mugabo Danieli we ngo yagambiriye kutiyanduza. Ariko iki gihe abantu ntabwo bari gutinya ikintu bita icya, bari gukora ibyaha uko bishakiye, ntibagambiriye mu mitima yabo. Nyamaze uyu mugabo ngo yaragambiraga mu mutima we kutiyanduza. Aravuga ati uko byagenda kose sinziyanduza. Ariko tugeze mu gihe gikomeye, abantu ntabwo bari gutinya ibyaha, abantu ntabwo bari gutinya ibyaha. Uri gusanga ahantu hose, ukabona mu bakirisito harimo ibyaha, ukabona mu bahanuzi harimo abahanuzi bahanurana ibyaha. Imana idufashe cyane, Imana iturengere. Mu baririmbyi harimo abantu bakora n'umurimo ibyaha, ariko Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Ariko uyu mwanya wowe unyumva muri uyu mwanya, buri muntu wese ndamukangurira kugira ngo yiganirize, wisuzume, urebe niba ukiri mu nzira, ukimeze nk'uko Yesu yaguhamagaye. Imana idufashe cyane, kandi Imana itugirire neza. Danieli yaragambiriye, ariko abantu muri iyi minsi ntabwo bakigambirira kutiyanduza, ntabwo abantu bakigambira kutirinda, ntabwo abantu bakigambira kutiyanduza. Abantu barasenga ariko ukajya kubona ukabona bivanzemo n'ibindi bintu. Ariko Imana iravuga ngo buri muntu wese niyirinde, buri muntu wese niyihane, buri muntu wese niyiyeze. Imana idufashe cyane, kandi Imana itugire neza. Imana ikavugana natwe ngo kavugana natwe muri uyu mwanya. Iri kutunesi doblele fola siredra. Iri kuvuga ngo buri muntu wese, buri muntu wese, buri muntu wese, buri muntu wese, buri muntu wese nagambirire, buri muntu wese agambirire. Imana yari itegereje isanga abantu ntabwo bakigambi, aho kugira ngo bagambirire ibyiza bari kugambirira ibibi. Umuntu akagambirira ngo ne son so detail, umuntu akagambirira ikintu kibi. Ariko Imana ishaka ko twirinda, irashaka ko twirinde buri muntu wese ku rwego. Waba uri umupasiteri, waba uri umuhanuzi, waba uri umukirisito, buri muntu wese ku rwe ruhande, tukirinda, tukagambirira mu mutima kutiyanduza. Abantu bari kwandura, abantu bari gukora umurimo ariko banduye.
yesa karangurango none totaya siredron ngo buri muntu wese ni yezwe yezwe kugatona kukanini yezwe na hasido taibele forla buri muntu wese ni yezwe muntu muri kiyezwa imana irashaka ko wezwa imana irashaka kukiranuka imana irashaka kuyikorera wejejwe irashaka kuhanura wejejwe irashaka kubwiriza wejejwe imana irashaka ko uyisenga wejejwe no tota Tole bene fola sireda mani rashako tu tisenga twejejwe buri muntu wese gasenga yeje kugwego buri muntu wese ari waburu umushumba waburu umuhanuzi waburu umukristo waburu umunyamasengesho yesa rashaka ko utasi eledrai umusenga wejejwe Daniela gambira kutiyanduza ariko abantu muri yimisi bari kwiyanduza abantu bari kwiyanduza cyane abantu barahindanye ariko Yesu ashaka yuko dukorera Yesu twejejwe buri muntu wese niyitekerezeho ahuje nese ere bonne fort buri muntu wese niyitekerezeho buri muntu wese wumva aya magambo yitekerezeho cyane buri muntu wese niyininire mu mutima wa urebe kukorera Imana wejejwe urebe ko utanesire drome kwibisira bitakugezeho urebe kutari gukora muri mibizira oya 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 sigaho ninde wabashutse ne siredrom gukora no muri mibizira ni mureke ne totai umwana karanguru akavango ni mureke gukora no muri mibizira mumanze mukureho ibizira byacu No, to telephone Siredra, Nimukure Hidahada, Nimukure who Samba Nibdad, Nimukure who Gomebdad, Nimukure who Kudira Nabiquan, Nimini Fola Siredra, Nama Kavango, Nimukure who Mumanza Mukure Hidavizira Dan, Nikui Tekavuga, we take a Kavango, Nimukure Hidavizira Dan, Hanima Savo Navajirines, Banuvesh in a Siredrom, Nagobari Gusuvisba, Arikui Teka Kavango, Nibizira Baji Edakora, but bamanza gukuraho ni mumanza mukureho ibizira bya Imana idufashe kandi tugire neza Amen kandi Imana turengere cyane kandi Imana twiteho Daniel agambira mu mutima we kutiyanduza buri muntu wese unyumva muri uyu mwanya niyigenzure urebe kutiyanduza hanyuma nusanga wawanduye rwose kumva umutima wawe ukwemeza ko wanduye kandi nukuri ibyo dukora byose Imana irabireba tekereza neza urebe niba Uri mu murongo neza mane dufashe kandi mane tugire neza eh mane dufashe kandi mane turengere uyu mugabo Daniel we yagambire kutiyanduza ariko abantu muri imisi bari kwiyanduza ariko muri uyu mwanya buri muntu wese niyitekerezaho buri muntu wese unyumva yitekerezaho buri muntu wese unyumva yitekerezaho niba ne siredrom usinzwe ne fort wihane yesa arashaka ko wihana ukaba muzima ugakorera imana wejejwe uri muzima ugakorera imana wejejwe muzima eh la siredrome nabizira bikuriho kuko abantu benshi bagenda nibisi abantu benshi bari kugenda nibisi abantu bari gukora no muri mibizira baramaze gukora ibintu bizira cyo ngibyo ntibabyihane bakabikora no muri jambo rikambira ngo ibyo urabikora nka kwihorera urabikora nka kwihorera ariko ngo nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana mane dufasha cyane kandi mane tugire neza buri muntu wese niyitekereze Buri muntu wese areba ukuntu ari kugenda buri muntu wese areba ukuntu ari gukorera Imana buri muntu wese areba ko ari kugenda mu nyinzira mwuru rugendo urebe ko uri mu nzira ukiri mu nzira mane dufashe cyane kandi Imana itugirire neza kandi Imana iturende topele si considera haya siredrom tusome ni jirindi jambo riri muri Yeremiya mane dufashe cyane kandi Imana itugirire neza Yeremiya ibice 8 turasoma ku murongo wa 20 Mani dufashe kandi mani tugire neza kandi mani turengere cyane reka dusome muntu wahageza dufashe gusoma Yeremiya ibice 8 turasoma ku murongo wa 20 mani dufashe cyane kandi mani tugire neza Yeremiya ibice 8 murongo wa 20 Saruwa rirarangiye iki kirashize kandi tudakijijwe yego Imana iguhe umugisha cyane mani dufashe kandi mani turengere isarura rirarangiye iki kirashize kandi tudakijijwe mani kababaza ngo muzakizwa ryari
Imana iri kubabaza ngo muzakizwa rya yemwe bahanuzi mukorana umurimo ibyaha muzakizwa rya yemwe bashumba mukorana umurimo ibyaha muzakizwa rya yemwe bakirisito mukorana imirimo ibyaha muzakizwa Imana ikababaza ngo muzakizwa rya isarura rira refire domaine stando ba esire drome isarura rira revayastika uzakizwa rya Imana yaraguhenda henze Imana irakwinginga Imana irakwinginga isarura isarura rirageze mbese nesire drome kwisarura ririzone bonetai uzakizwa rya Imana ikakubaza ngo uzakizwa rya wowe wishushanya muri kora kwishushanya ngo uri umukirisitu utari umukirisitu wagera mu ijoro ugakora ibizi ukajya kuri ugakora ibizi ugakunesidotai ugakotaha sesote bonetai ugakora ibintu bizira Imana ikakubaza ngo uzakizwa ryari Imana iri kukubaza ngo uzakizwa ryari yarakwihanganiye ukora ibyaha ukuramo inda ukora ibyaha bikomeye arasire dole belefo ukuramo inda ubikoze inshuro nyinshi enesire drome ahura Imana yarakubonye Imana ikakubaza ngo uzakizwa ryari toterebo nesire dra ikakubaza ngo uzakizwa ryari wewe wihishe nesire drome nubwo wibwira ngo uri umuhanuzi ariko ntabwo uri umuhanuzi ibizira byarakwinjiranye uzakizwa ryari kutihana ibyo bintu ukora ukabwiriza nesire drome niwihane nesore Imana ikakubaza ngo uzakizwa ryari kutigeze wihana Imana idufashe cyane kandi Imana itugirane wanga mwene so ukora ibintu bibi bikomeye uzakizwa ryari Imana niko ikubaza Haya si doblele stiko doblele dra Kotele bone stiko dra Ari kuyu mwanya mwiza Yesu arashaka kugira ngo akubabari Yesu aragira ngo akweze Aragira ngo akureho iyo myanda Aragira ngo akweze Aragira ngo topele stiko dra Aragira ngo akuhagire Aragira ngo akuboneze Aragira ngo akweze Yesu Mwemerere muri uyu mwanya Nkana si dopa Bone stiko dra Ahuri ne fosta Mwemerere Yesu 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 hanyuma nestayi akuhagire ukora umurimo w'Imana wesheje Imana idufashe kandi Imana itugire neza wowe unyumva na sire drone nda na si kontu de ba sire drone ndakubwira ngo eswa umanze ukureho ibyo bizira byose ibikureho ibyo bizira byose kureho ibyo bizira byose bundi ufate umwanzuro ukizwe Yesu agutegeye amaboko kuko Yesu ni umunyembabazi Yesu arababarira umuntu wese uciye bugufi Yesu aramweza akamutunganya Imana idufashe cyane kandi Imana itugire neza Tusome irindi jambo ry'Imana riri muri Zaburi 125. Mana dufashe cyane kandi Mana tugirire neza. Zaburi 125. Yego. Bere ku murongo wa mbere. Zaburi 125 ere ku murongo wa mbere avuga ngo indirimbo y'amazamuka. Abiringiye Uwiteka ameze nk'umusozi wa Siyoni. Yego. Kunyeganyezwa. Ahubwo uhoraho ni iteka ryose kuko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be uhereye none kugeza iteka ryose kuko inkoni y'ubutware y'abanyabyaha itazagumya kuba ku muhanda w'abakiranutsi kugira ngo abakiranutsi be kuramburira amaboko gukora ibyo gukiranirwa Uwiteka ugirira abeza ibyiza n'abatunganye mu mitima ariko abiyobakiriye ku nzira zabo zigoramye Uwiteka azabajyanana n'inkozi z'ibibi Yego Imana iguha umugisha cyane dusomye irindi jambo ry'Imana riratubwiye ngo abantu biringire Uwiteka tuvuge ngo amen ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni ngo kandi uyu musozi wa Siyoni ngo ntabwo ujya ubasha kunyeganyezwa ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu ngo niko Uwiteka agota abantu be ngo uhereye none ukageza iteka ryose tuvuge ngo amen acha Uwiteka aratugose Uwiteka arabagose Uwiteka turi hafi umuntu wese ukiranuka umuntu wubaha Uwiteka Uwiteka aramugose Uwiteka ari kumwe nawe Uwiteka ari mu ruhande rwe Uwiteka ari kumwe nawe Uwiteka ari kumwe haleluya haleluya Imana ihimbazwe cyane ha tasi eledrai Uwiteka ari kumwe n'umuntu wubaha Uwiteka Uwiteka aje gusubiza aje gutabara umuntu wubaha Uwiteka Uwiteka aje gutabara umuntu wirinze ibyaha Uwiteka aje gutabara umuntu witwara neza umuntu ufite amasezerano umuntu wubaha Imana uyu nguyu Uwiteka aje kumutaba haya si doblele fola si redrome Imana ihimbazwe cyane Yesu aje gutabara Yesu aje gutabara abantu bamwuba Yesu aje gutabara abantu bakiranuka bakitwara neza Yesu aje gutabara abantu birinda Yesu aje gutabara abantu birinda ibyaha
ye umuntu wese ukiranuka batu Imana ishimwe Imana ihimbazwe cyane uyu muntu ukiranuka kubaha Imana witeka mugarutseho witeka munjeho witeka aje gukorana nawe witeka aje kuvugana nawe aje gukorana nawe imirimo Imana ihimbazwe cyane kandi Imana tugire neza cyane kandi Imana ihimbazwe cyane witeka aje gukorana n'umuntu wubaha witeka witeka aje umuntu mwubaha uwari we wese witeka aje gukorana nawe imirimo n'ibitanga Imana ihimbazwe cyane kandi Imana ikigwe hejuru kandi mana yamamare cyane muri uyu mwanya kandi numbishije imana mbira ngo mbabwire yuko ngo itwongere ikintu bitimbaraga turagushimiye Yesu ngo witeka twongere ikintu bitimbaraga kuko ngo abantu beshi bari kugenda bananirwa bananirwa ariko ngo twebwe kuko twabonetse muri uyu mwanya oh haleluya haleluya ngo witeka ngakongere isindi imbaraga ngo witeka ngaduha isindi imbaraga bereka abandi bari kugenda nazo ariko witeka twitegereje muri uyu mwanya ngo twongere ngo isindi imbaraga ngo kugira ngo dushobore kugenda muri uru rugendo turugendemo neza uwiteka imbaze kwa duhaye imbaraga Imana ihimbazwe cyane stand up fire haya si kontu de mene si katedral ndi kumbi imana iri kumbe ngo nimbabwire ngo irabakunda no stand up fire muwite cyangwa arabakunda ngo kandi ne si redrom ngo abarindishije imbaraga ze zikomeye ngo arabasengurutse cyane ngo ararasi domaine ngo arabagose ni kuwite kavuga ne stand up fire si redrom ne je veux de blasi redrom la la si kontu de mene si ka ne no taibo ne si eredra la la si domaine fo ah rasi e amen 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 urakoze mana urakoze witeka ndagushimiye ko uri mu ruhande rwacu kandi ndagushimiye kuri kumwe natwe kandi ndagushimiye kuri gukorana natwe iby'imaraga kandi ndagushimiye sina ryawe nibishirwe imana shebura baguye wose kuri imana cyane abasumere nyuma turabasengeye nami imana nyina ndasenza kugira ngo witeka ukomeze gukora imirimo ikomeye dusenge yabaguye kugira ngo babyuke haleluya ikorero cyane kugira ngo urikire neza kuri izi nzira abantu babakire neza abakugira ngongere abantu ubutabazwa ubutabazwa n'izina rya Yesu Kristo duhamagaye imana imbaraga n'izina rya Yesu imbaraga haleluya duhamagaye imana kuri Yesu senge haleluya uri hehe ubuntu bwawe imana Zajeriwe
Amen. Turagushimiye Mana mu izina rya Yesu. Dushimiye yuko utajya uteranyiriza abantu busa. Iyo uteranyirije abantu ufite impamvu itumye ubateranya. Ufite impamvu yatumye udukura mu mpande zitandukanye ukaduhuriza kuri uyu musozi kugira ngo turengere, kugira ngo dutabare, kugira ngo tugirire neza. Turagushimiye Mana kubwo umugambi wawe mwiza. Turagushimiye Mwami kubwo kugira neza kwawe. Turagushimiye Mwami kubwo ubutabazi bwawe. Turagushimiye Mwami kubwo neza yawe mugaragu wawe maze gukoresha. Twamusengeye wongera umwuzuze aragabanukiwe imbaraga z'Imana zimubeho, ijuru rimwiteho rimurengere, n'abafite ibyo asaba n'abafite ibyo yifuza tumusabiye Imana. Imana ifite byose, Imana ifite byose, Imana ifite byose. Turayimusabiye, turayimwingingiye, ndabimugarukeho imurengere, imuremere, igira ikimukorera neza y'Imana. Tuzagaruka kuri uyu musozi n'abafite amashimwe y'ibyo Imana yakoze. Turagushimiye Mwami kuri mu ruhande rwacu, kandi uyu ukomeje kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo twizeye. Amen.